Ijambo ry'umunsi: kubaha Imana iyo tuvuze yego. Kugira ngo usobanukirwe neza ibi, soma Luka igice cya 5 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku wa 11. Kwigisha abana koga bihera ku isomo rito cyane. Bagomba kubanza kumenya gushyira umutwe mu mazi. Iyi ngiyi niyo ntambwe ya mbere niba fungurira kwiga koga neza mu bihe bizaza. Kubaha Imana nabyo n'urugendo ruhera ku tuntu dutoya ubundi bikagenda bizamuka. Ahangaha rero ni Imana yifuza yuko duhera. Yesu yasabye Petero ko yakwinjira mu bwato bwe. Byasaga nk'akantu gatoya ariko n'ibintu byamaze ikintu kinini cyane kandi gikomeye muri rusangi. Aha niho hagombaga kuba intangiriro y'urugendo rwose rwa Petero mu myaka yose yakurikiyeho. Kubaha Imana bishobora kudusaba gukora ibintu bisa nkaho nta gahunda bifite, ndetse abantu ba hano ku isi bashobora kubifata nk'atari ibintu byiza cyangwa se bidaciye mu bwenge. Gukurikira ndetse no kubaha Imana bishobora gutuma abantu bamwe batwibazaho niba turi bazima cyangwa se niba twasaze, ndetse yewe natwe ubwacu ni ikibazo dushobora kwibaza. Kubaha ni akantu gasa nk'ari gatoya ariko gakora byinshi cyane mu buzima bwacu, kandi tukabona imigisha ivuye ku Mana kubera gusa kubaha. Ese ni gute usubiza icyifuzo cy'Imana? Uhita uvuga muri ako kanya yego, cyangwa biratinda bikagusaba igihe kirekire? Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ari mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri NEMI TV. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba wa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi. Komeza ubane natwe. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojiya ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru nuko tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo wa@nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero 141 232 650 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguha umugisha.